ese Keri Karama. mubaze ikibazo. Mbaza rwose nta kibazo. Kiragoye kukikubaza ariko wihangane gerageza ukinsubize. Waba ufite umukobwa ukunda? Nadia, sinkubeshye. Uzi ko Jeff ngo atanze miliyoni 2 zo kunyica? Nguki? Ubwo se ntago bakubeshye? Kuko ngiye uwo munsi Jeff twarahuye. Nitwa Nadia, mvuka mu muryango ukize ariko barambangamira. Ese ni ngombwa ko ababyeyi baduhitiramo abo dukunda? Ese ni ngombwa ko ababyeyi baduhitiramo abo tubana nabo? Ese wowe undeba, ese wowe unyumva, urumva bikwiye? Yego nakunze umuhungu ariko sinari mukurikiyeho ubutunzi. Yego nta n'amafaranga nari mukurikiyeho. Ariko ndamukunda cyane. Ariko nanone mfite urugamba. Hari umuhungu wambereye icyorezo kandi mu rugo baramwishimira, ngo afite amamodoka, afite imitungo ndetse n'amahoteli. Gusa njye sinzi ko namukunda kuko sinanabitekereza. Ariko si uyu muhungu nakunze utagira namba, utagira na heru, bizagenda bite? Sinzi iherezo ry'urukundo rwacu, gusa ntarirarenga. Asemani katari no kunyanyagira hano hanze nishyiraho n'agafege ndarabahagera abantu. Yashyireho nawe azafate kumwoca umwana. Mani, ndabona anaje dore n'ahantu ageze maraza ikize nyihereze. Kidusuhuza kwa tunagikumba. Banze nakibaze n'impamvu wabo bangize kuri. Mana we, kibuno mpamaguru nimba uyizi. Komani mwarandaburije wangu. Gute se wakina? Tabura wanciraga isiri wakinwe nkagira ngo nta nubwo uzantakaraho. Umva mani cyagihe nyine warundaburije hari habuzeho gato. Mani nizere ko amafaranga yazanye nyine. Ese mani ubundi wakicaye ubundi wanuka nambwira uburyo wasigaye mani umerewe uburyo bakubwiye. Kare wakinwe. Umva se mani buriya nagiraga ngo uri umubyeyi wanje nabimenye. Koko se buriya mani nagiraga naguciraga isiri kugira ngo mani mere atabimenya. Narakubwiraga ati genda kugira ngo utandaburiza ariko hari habuze gato ngabimenye mani. Mani nagiye kubona mbona uriya musista asohotse mu nzu uri meri wawe nawe yanzonze. Mani kandi nawe nkabona ntituri kumwe usibye ko haje kuncira isiri nkahita mbibona. Njya kubona mbona sista wazanye ibintu by'iki n'iki ng'ibintu ng'ikirara bundi kirara n'ibiki se mani wanyu barakugenga n'imyaka ufite se. Mani meri wanje mba ndi kumubeshya buriya nagiraga ngo nyine nashone. Reba nawe imyaka ufite mani uba ugomba no kuryoshya ukenjoyinga mani. Tubu hari ahantu wagiye kuhinjira nta kibazo ufite koko ahubwo bari bugukubita. Yumvira idage mani. Ubundi se utaniye na bariya ni he? We nubwo turimo ko umeze nka turima twigishe wakintu. Ubwo iki ngiki kizanaturaburiza we ntago se we ntushona mani. Reka nago yaturaburiza ahubwo. Nta kintu tuvuga ngo numve turi kugenda na reka gusa ibyo ni ibiki bari kutwitaza. Uratwemera se basi? Ndabakunda cyane. Ikibazo ni kimwe mani. We nta na rimwe turavugana ku kintu ngo numve ko turimo kugendana ibintu byose urimo kuzana iki n'iki ngo reka ngo inzoga ngo wapi ngitabi ngo wapi reka ubundi utuzamo gute. Hari birenze byo kubikora se hari ikibazo. Mva mani buranje amafaranga nubizi ko mbanya afite se meri mba namucuritse byarangiye ahubwo ubutaha mani giye tuzagende mbatemo. Ibyo ngendo umva akira peace mani giye nicyo ngukundira wakintu. Umva ugomba kudutamo nzabatamo gaki wita udufaranga. Ahubwo mva nkubwire mayiji mumerekeze mani ngiye kuzana ubwo buceri nzabajugunye. Si wumva se mani tunico mbokere wakintu we si wumva se ubundi ni we wanje. Shane ndumva bikaze nyine. Nyine nuko byagenze. Shane ndumva bikaze pe. Shane uko byagenze. Ndumva yarahuye n'ibibazo. Sandrine sari he? Sandrine yagiye ku muhanda ahubwo ndabona yanatinze. Ko Sandrine nawe asigaye atembera. Uzi uko nabunga ahubwo se ngiye ntago wabimbwiye.
yego nabonye urukundo rwanjye nayo rwaracitse nyine. bambwira nta kibazo mbere. Reka mpfe kukubwira n'ubundi twahoze turi inshuti nyine shane akazi kananiye pe. Kubera iki se kandi? Buri kintu cyose ndi gukora ndi gutekereza Kelly, nta kintu ndi gufata ngo gifatike, buri kintu cyose mfashe ndi gutekereza Kelly. Unadi nzagukorera iki koko? Tugaretse kwita ku bintu by'uriya muhungu ukikorera akazi kawe kwe. Byarananiye pe. Ubu bigeze n'akazi kakunanira hejuru y'uriya muhungu. Ye baba we. Ubu neza uriya muhungu aragusashije ku buryo ugeraho ureka akazi. Shane nabuze ikintu nakora, nabuze ikintu nakora. Unadi wakihanganye. None se basi wahisemo ki? Shane navuye njya kwiga hanze, ariko ngezeyo mbura icyo nkora ndagaruka kubera Kelly. Ariko nubaho umwegereye ntabwo mbasha kumukoraho. Shane ndaremerewe pe. Ngira inama basi mbashe kutuza. Uriya muhungu nukomeza kumukurikira ukareka akazi, ubu se ubona uzabaho gute koko? Wimbwira iby'akazi sinshaka no kubyumva, nose ubu niba utumva akazi ubwo uri kumva bizagenda. None se reka nkubwire, ubu nutumva akazi na Kelly nta kazi agira, ubona buriya bukarani koko buzabatunga, wakihanganya kazadutunga Shane, kuko njye ubwanjye ndekurira. Ahubwo njye ndashaka ikintu cyatuma nyigira, niba namuzana mu kazi tugakorana nkajya mubona, icyo kintu naburiye igisubizo. None se urambwira ngo Kelly ugiye kumujyana ngo mu kazi? Kelly ni umuntu utarize, Kelly ni umuntu udafite epfo na ruguru. Kelly se ubwo se uragira ngo umujyane hehe? Kereka nimba urajya gutundana imiceri nawe nyine mukagenda mukabebeta gutyo. Nawe ubundi nimba ubyanze fata kimwe ukora akazi cyangwa ugendane na Kelly mujye gukarana. Nari bizi n'ubundi ko ari iyo nama wangira. Cyane warasaze koko. Basi se urarwaye mumagare wanyu bakujyane kwa se Shane, urabona inama wangira ari ukujya kwa muganga. Gusa urabona ndwaye, nkeneye icyatuma mbona urukundo, nta kindi kintu nkeneye. Gusa niba ariyo nama yawe basi uze kumbwira Sandrine ko ntanyuze nkamubura. Ndamugusuhuza ariko wisubireho. Nawe izo nama hari igihe uzazikenera. Imihanda se urayibona ute wallahi? Camana ni danje, imihanda iba yanyereye ntabwo ari neza tu. Idanje gute se wabuze iki? Ntabwo ubizi mani, ibiceri byarabuze iki n'iki, ariko mani hari ubusisita mfite hariya mani. Ubusisita? Nta kuntu twabukoresha akazi tukabona ibiceri se. Kereka atari abasisita ba feke nyine, hari ukuntu nyine uba ufite abasisita ba feke bagakora ibintu fresh. Wapiwana njyewe nabonye bumeze nk'ubujagaraye ukuntu, ariko wenda hari ukuntu twaburaguza mani. Basi se bose bameze nkawe? Njye se banyegereza mani ko ndiji. Imvira wallahi. Umusisita utameze nkawe ntabwo twahuza, byibuze abaye ari munsi yawe gakeya uko nakubonye, byibuze byabo. Gusa mani si urebe ukuntu biba bimeze se, impande ukuntu yagenze gutya, ariko kimwe mani waba ufite ku biceri wakintu yo kugishitura njye mba mbona byakoro. Cyadutamo se? Cyadutamo mani, ufite ibiceri bimeze gutya mani. None wowe ukuntu nakubonye, mbanze ngushyiriraho akantu, none ubanze ujye muri mudu zo hejuru, ubundi tuganire ibindi uri mu murongo fresh. Nshyiriraho mani. Kanguterekereho ntabwo naza nakazanye. Kabaye se? Karabaye mani, wese arebe pesi. Terekaho nyine ngushyirireho. Ni menshi nyine terekaho wowe, ubundi ubanze ujye mu murongo. For si neza se? Cyane gudu mani, ubwo nagira we takiyari yanyishe waki. Ariko ukuntu uri kundeba cyane uko ntaregekaho wallahi, kwamba mfata akantu negekeho, noneho ubundi najye ngumbeditire mu biceri, noneho ubu ngubu ndizera yuko watangiye kumbona neza. Mani icyo cyangwa cyawe rero mani, kandi kubona izo rayibani zawe none ari iki, ariko nanjye hari izindi mfite. Mva mani njye namanitse, ariko gahunda niyo gushitura cya cyana mani waba bafite ku biceri gutya. For sure mani, duhuze mu kanya nyine. Niko bimeze kabisa. Chef umeze neza ariko? Ameze neza mwana. Amahoro se? Cyane fresh tusubizi se. Banibereye hano nyine nipoye nawe. Kazi keshi nyine ni iki naho mu musaza urabizi nanga bahari.
bambari ngo nite ku mumeri ariko nyine tu ubu ndahari kabisa ndavirable ndaza kujya. Okay Jeff, nyine urabizi akazi aba ari keshi vie nawe bari mbagomba kwita kuri mail gusa nyine nawe amavirable kabisa nzagusura. Semi wowe ntagaragaruka se Happy nyine vie nawe hari tunagaraza gusa araza mw'iyi minsi kabisa. Jeff urabizi mba ndi hano n'umubyeyi mba ndi kumwitaho hari byinshi abakeneye agenda ngabimushikira nyine ariko tu bandaho gutye nyine ariko ndaza kujya mboneka keshi. nyine Emi ndabyumva ugomba kubikora gusa nyine reka tubyirengagije nk'ibwira history yanjye. Aha nanjye nibyo nari ntegereje. Ego se kari akasamo kwa Subizi umva se Mary rero aserutse kunsi. Urumva Emi ni byiza kwita kuri mama wawe gusa nyine akanya reka tube tubyirengagije nk'ibwira history yanjye. cyane ibyo nari ntegereje mwana. Mama wanjye yerutse kunsura warubizi? Yego se yaransuye bya dani. genda se ndi kuri rwa rwogwa hariya iwanjye. umumeri wawe nawe ntiyikoraho. Mama wanjye ni inkotanyi ubundi ntabaho. Noneho uzi ukuntu yantunguye kuri uriya munsi iraje atangira kunkoresha control byabereye ku kazi ngo byari byinshi nyine twaganiriye ariko rurangiza akantu yankoreye nuko yahamagaye wa mukobwa witwa Nadia. Reka genda burya meri wawe se n'ibyo yabikora cyane ahubwo nanjye yarantunguye mwana. Yantunguye cyane. ati iki se nyine urumva mama yaraje turaganira bazi ibyabereye ku kazi ndamubwira ariko nanamubwira ko ntameze neza mbuze impamvu. Ndamubwira ati umukobwa witwa Nadia umva yahise yishima cyane ku rwego rw'uko nanjye byantunguye. Arambwira ati Nadia ndavuga ati Nadia ati ndamubwira ati ariko nyine nubwo wishimye biranambabaje kuko ntabwo byagenze neza. Habaye iki? Ati naragenda mubwira ko mukunda rangije wapi mama arambwira Jeff ntabwo nabyumva nuko rurarinkwiziye. reka se utambwira ko meri wawe yagucishijemo ijisho. Rega ubundi hari ikibazo ugeramo nawe kukikuramo ugasaba abantu. Urumva nahise mubwira nyine idea zanjye navuga ati sha umuhungu wanjye menye utazi gutereta nsigira n'ikibazo ngo ubundi utereta beka ngo ngiye kubigukorera noneho uriya mukobwa ntabwo agomba kuducika. ambwira ko mama wawe ari we yagiye kubikora. Bireke mwana biratangaje cyane mwana. Gusa nyine yahise amuhamagara ku kanya baranavugana amwemera akaza no kuhagera nahajye. Gusa kuri iyi nshuro ntabwo ndi kugutera story yose ahubwo nagira ngo nguhe overview y'ukuntu byagenze nsura. Gusa uyu munsi wumve ngo ku kazi byaranze pe byakomeje kungora. Jeff I know ndakumva cyane nta kuntu waba ukunda umukobwa kuriya ngo n'akazi bigende neza. Haba hari ikintu kigomba gupfa noneho kumukunda kuriya atagukunda aba ari ikibazo gikomeye cyane. Gusa nyine nk'uko nakomeje kubikubwira turi kumwe cyane ndagushyigikiye uko byagenda kose turi kumwe wumve ko ndi kumwe nawe ndi inshuti yawe turi kumwe kabisa. Yakoze Emi we ntabwo wigeze untererana mwana. Ntabwo nabikora. Urugendo ndi kubona turi kugenda tubana. Oya turi kumwe. Ariko hari umuniga wanteruye witwa Kazungu. Uriya urabizi ariko nari nabikubwiye tu. Uriya Kazungu yanyiciye umupangu mwana ntabwo wabyumva. Ubu se n'iki gikurikira mwana? Urumva noneho nshaka gukora akazi kanjye neza uriya mukobwa nkamera nkaho mwirengagije nubwo yenda mera ari kubimfashamo ndebe capacity ziwe ariko mama wanjye nawe ndabizi zabikora. Gusa kuri iyi nshuro nimba yarambajije ikibazo kigendanye n'amakampani ejo azambaza igihombo cyane. Birumvikana. Zabisobanura gute? Zambwira ko nabaye papa rukundo ntabwo bibaho. Ni ikibazo gikomeye. Niyo mpamvu nafashe icyemezo cyo kuza kubwira ko iyi gahunda yo gukomeza kwirukana kuri Nadia cyane ngiye kuyireka ahubwo nkakora akazi kanjye aho kapfuye ahakosora ahasigaye
yenda nzabikurikirana nyuma ndeba aho Mary agejeje, ariko uyu munsi rwose niyo mpamvu nanze gufata icyemezo, naje kukubwira nk'umuntu w'iniga yanjye ujye umba hafi muri uru rugendo tugendana buri munsi. Ako Jeff Abantu bambwiye ari nihera. Nade We, none se ni wowe? nde? Mvuye iwanyu nyine ndakubura bambwira ko uri hano. None se ni amahoro? Nta mahoro ahubwo reka nicare. Ariko ahantu wicaye. Ana. Sekere kuki ukunda kwicara ahantu nk'aha ngaha? Ubuzima butuje, ubuzima burimo akayaga, nanze nibwo ubuzima bwanjye bundi. Ndakunda kubana hari abantu benshi. Cyane nyine mvuye iwanyu. Bambwira nyine ko waje ahantu nk'aha ngaha. Nje nahabaririza nta nubwo nari mpazi. So umuntu uvuye ko naje hano yarabizi ati ko naje hano. Ubazi ko mukunda gusa. Kugira ngo uri kureba hari hakurya. Uriya misozi ureba. Hariya nde kureba ijya misozi. Aho ugura aho ngaho guca, gutaka guca. Iki cyo gihugu cya Tanzania. Aha ngaha urabona ni ukuvuga ngo mba nirengeye nyine ndi kwirebera ibyiza bitatse u Rwanda n'igihugu duhana imbibi. Njya mbyumva. By'umwihariko njye nkunda n'ubuzima butuje kandi njya ngo urabizi ko amateka. Ubwo buzima. Meze ute se? Ese hagati aho ubundi wowe wari umeze ute? Nyine mbere ntabwo meze neza nabakuze. Meze neza. Iki gituma utabamera neza? Njye ubu mfite ibibazo bigera nko muri bine. Icya mbere ngira ngo urabizi ko mama arwaye cyane. Ndabizi. Icya kabiri urabizi ko murumuna wanjye ari muterezo. Ndabizi. Ubuzima bwanjye bwo ku muhanda burangoye, amafaranga twese narakoreye, tubujemo mama, none ngira ngo wabonye ko twimutse nyine turubaka. Icya kane ngira ngo wenda ubushize narabikubwiye ariko mu by'ukuri ntabwo mbizi niba ari byo cyangwa se wenda ari indi mpamvu runaka, ariko mfite abanzi. Abanzi? Shabimbwire neza. Nyine narimo nkubwira ukuntu bahuye na Musa Jeff ari kumwe na mama we, urumva na mama we yamaze kubyinjiramo. Ebana bamubwira nabi cyane kandi bitewe nanjye. None ikintu kiba cyane bwo kigatuma zanga. Nadia, sinkubeshye. Uzi ko Jeff watanze miliyoni 2 zo kunyica? Nguki? Ubwo se ntago bakubeshye? Uko ngiye uwo munsi Jeff twarahuye ari na mama we. Nadia, miliyoni zo 2. Ngiye ntago mbyumva. Ntago mbyumva ukuntu Jeff yaba aratekereje ibintu nk'ibyo. Ntabwo ubwo bunyamaswa ngiye umuzi. Nadia, miliyoni 2. Ngo zo kugira ngo bigende bite? Banyice ngewe. Ariko none ubwo ibyo ntibabitinyuka. Ndumva bikomeye. None se kuki ukunda kuza kwicara hano? Ibyo bibazo kuki utanyegera ngo bimbwire? Basi nanabikemura. Nese ikibazo yaba ari njye? Ntago mbyumva. Kuko ndagukunda. Sekere ntago ubizi. Icyo nicyo ndi kuzirana. Ukizira ute? Kandi ngewe nyiri ubwite mpari. Rega Jeff aragukunda cyane. Keri. Babarire ibyo bintu nibizongera no kukubaho. Ntukabyirengagize, ntukabyihererane ngo abe ari wewe wenyine bibaho. Ujye unyegera ubimbwire. None se uwo Jeff yatumye nde kugira ngo ubimenye? Abantu bose. None se ko na mama yitumiye Musa? Musa? Mama we bwite ko yitumiye Musa. Ibyo bintu urabivuga ubifitiye gihamye cyangwa? None narumiwe. Keri, njye mbuze icyo nkora pe. Mbuze icyo nkora.
basi reka ibyagifite ibyihorere. ese Keri Karama, ntubaze ikibazo mbaza rwose nta kibazo. kiragoye kukikubaza ariko wihangane gerageza ukinsubize. Waba ufite umukobwa ukunda? Nadine niwe mukobwa wa mbere umbaje icyo kibazo. Kubera iki se? Se Nadine, wenda uretse wowe ufashe umwanya nk'uyu wawe, ubundi umuhungu nkanjye ubona ari nde mukobwa wamukunda? Keri njye nagukunda. Wowe wankunda ariko nakuzira. Kubera iki se? Erega ibintu byose birashoboka. Nandi amafaranga akora ibintu byose. Njye nzabyitaho. Kandi amafaranga ndayafite. Mu buzima bwacu bwa buri munsi tugira ibibazo byinshi biba byarabase imitima yacu cyangwa se nk'ibikomere tuba dufite ku mitima yacu. Uyu munsi sintekereza ko umuhungu nkanjye umukobwa we wese wamukunda yakisimamira ubuzima budasanzwe bwanjye cyangwa se akaza kwikora umuzigo w'umubyeyi wanjye utura urwaye. Ni ibintu biba bigoye cyane binahenze. Ariko sindanarekura umutima wanjye mbashe kuba nawuhereza urukundo nyine wumve ko nawe wisanzuye. Keri mbere na mbere nshimishijwe nuko uri singo nta mukobwa ufite ukunda. Kandi nzi neza ko ibibazo ufite nge nzabasha kubikemura. Ikindi ndaguha umwanya ugenda witekerezeho kandi ntukomeze kugira ubwoba. Bari abahungu nibyo bari kugukangisha, nibyo bari kukubeshyesha, bakubwira ko bazakwica. Nta numwe uzagukoraho mpari. Wowe genda wicare utuze kandi ukomeze gutekereza ku byo nakubwiye nzagufasha. Sibyo? Nadi. Oui. Ngira ngo urabizi mu myaka yashize mbere yo kugenda nabwo byari byagize effect kuri jewe. Ngira ngo nubwo nari nyiri gukora akazi kanjye nkuko bisanzwe kubera wowe ndetse naho uziye n'ubundi Jeff kugeza aka kanya sintekereza ko uyu munsi urwego rwawe mwana w'umunyamafaranga mwana ufite buri kimwe cyose. Nadi Karama, ntekereza ko buriya ntago nabona umwanya wo guhangana na Jeff. Ntabwo narimo ntekereza nyine ku bintu wari wambwiye byo gukora. Wenda nanjye ntandukanye n'ubukarani abantu benshi nibwo banziza. Hari business rero natekereje niyo nagiraga nyine wenda nkubwire kuko naringize umugisha wo kukubona. Hari business rero natekereje. Wow. No kuba nareka guhama nkorera abandi. Ariko nyine ikibazo ni igishoro. Keri, nagusezeranyije ko amafaranga yose asabwa kugira ngo ushige business yawe nzayaguha. Ni byiza twaganiriye, ni byiza no kuba watekereje kuri business. Ngende tayari kugufasha. Ahubwo buriya ntago njya nkunda gutaha bwije nyine kubera ko mu rugo burya bimera nabi, urabizi ko ndi kwa masenge ntago byamera neza. Ikizima nuko twazahura muri iyi minsi tumva afite off tukazaganira. Hari ikibazo?